urahara ipo 19 nako shingiye ku imana yanywe mu kazi ko mu rugo hariya ikigali nashingira ko imana yanywe gucuruza ubunyobwa ikaba yarayubakiye mu mujyi wa kigali impera icyubahiro ngiye kwemba yandi mbivuga ngo nzahora ngushima reka mbabwire byinshi byabaye kuba Kamfashe tukomere imana mashinyi kinire ikurira ubwanzi Thank you.
Спасибо.